Ubundi urumva ubabarehesha umubiri wose? Ubuse urumva ushobora kuba urwaye iki? Mbona papa aragahamba. Mwana wawe ni ukumirwa, tugende. Mbura mugore we, uranyumva? Ngiye kugenda, ngiye kujya mu kazi, nzamara iminsi 2, urumva? N'ubundi gukererwa, manager twavuganye yakwiye ko yampamagaye nimugoroba. Umuntu uzakubwira ako ashaka, muzamubwire ko nta bintu byinshi nshaka, wenda biziyongera ku byo twatanze cyangwa bizavaho, tuzabifata uko biri. Ni ukuvuga ngo muri make tuzabisokoza uko byogoshe, urabyumva? Ngiye kugenda nungurana, nakerewe, saa 2 zageze kandi bari bampamagaye saa 10 n'igice, ngomba kuba ngeze kuri arete, si byumvikanye? Ngiye kugenda. Tujye kureba umunyabuzima gusa, kuko umwana wanjye aramfanye ko umwana uvutse ejo bundi. Yemwe, akusaba hano murera niko baramutse neza. Mwaramutse se? Nta mahoro ko mutuzindukiye? Ntabwo ari amahoro rwose, hari n'amakeya. Umunyabuzima asabwa rero ngo asuzumire umwana. None se umwana arwaye cyane? Arwaye cyane, ndetse we ntabwo ukareba akana k'imyaka 9 yonyine gusa ni kampani nzakoreye akana. Ntabwo hari ahantu agiye kure. Akosa ibyo byanyu ni ibiki muba mutangiye? Leta yabaheje ibikoresho byuzuye ngo muzajye mudusuzumira abana, none reba umwana wanjye agiye kumfana, ubu se ndabigenza nte? Reka mubahamagarire, ahubwo nimuze mube mwicaye mu nzu. Gusa umwana wanjye arwaye, ubwo ibyo ngibyo ni ibiki? Mana yanjye, kuko Mana yanjye, ni gute umuntu azana umwana we bakamubwira kuko ngo ni abana? Kuba turamukiye se? Twabaramukiye nyine, dufite ikibazo. Byagenze bite se? Umwana wacu ararwaye, yarembye. Ararwaye? Ararwaye. Nimujyane ku kigo nderabuzima. Mbese si we munyabuzima unuriye hafi? Njye urengeye nyine. Ibyo si kandi ubwo ngubwo ibyo muba muzana ni ibiki? Baguhereje ibikoresho none ntabwo wamvurira umwana? Ubu monde amaguru njya hakurya iriya ku kigo nderabuzima. Mwese ibikoresho baguhereje uzajya ubikoresha iki? Wa mugabo, imodoka igiye kunsiga. Ndabyumva yuko uri mu rugendo, ariko Reba n'amasaha ageze. Ndayabona amasaha, nanjye naje ariyo nkurikiye. Ahubwo mva nkubwiye ikindi kibazo: si uri mu rugendo, uyu mwana nawe ari mu rugendo. Rujye he? Ahubwo mbaza ngo rujye he? Uyu mwana ari ikuzimu cyangwa mu ijuru? Ikuzimu? Uburyo yarembyemo ntabwo ari burokoke nutamuvura. Najya mu ijuru, natwe tuzamusangayo. Ahubwo se shaho, urajya he? Ikuzimu. Aho ngaho. Tukuze ubansuhurize, kuko nanjye niho ndi bujye, kuko ndava hano ncumuye nutamvurira umwana. Najya mu kuzimu? Ajya mu kuzimu nyine. Ibyo ntabwo bishoboka. Ndetse nabikwibwiriye. Ubwo niba ari kugenda, nagende, tuzaba tumusangayo. Nakora iki njyewe? Ariko itonde, reka nze turebe, reka nze turebe niba Vayo turebe, ubwo wivuga ngo reka nze. Vayo, ndaje. Vayo turebe nonaha. Ndaje. Ese uriya mugabo we ntibikira umwana we urwaye iki sha? Ntacyo nzi nsuzuma. Kuki ntacyo nzi isuzuma? Ako umwana nta kinyabupfura agira. Oya, aragifite ahubwo cyuzuye. Ni gikeya. Umwana yarembye. Ngo iki? Ntacyo azi, musuzuma. Wafashwe igare se? Nsuzuma ubumenyi. Urumva nta kinyabupfura agira. Oya, ariko urimo arakubwiza ukuri wa mugabo, ahubwo wowe wifitiye gahunda z'urugendo. Njyewe nsuzuma indwara, ntabwo nsubiza igihe yafatiwe, niyo mpamvu nabimubazaga rero. Nimba udasuzuma igihe nafatiwe, wambazaga iby'iki? Umwana wawe nta kinyabupfura afite. Wowe cyane rwose. We ntacyo, ntacyo. Ikinyabupfura aragifite n'ibyo wamwirereye. Oya, oya, we musundi wa mugabo we, umwana wawe ntarwaye mu mutwe? Mu mutwe? Eh. Mbese hano ninde yaba arwaye mu mutwe nari kumujyana mu baganga bo mu mutwe? Oya, ibyo ntabwo bishoboka. Hasi ubundi umwana wawe ni gatike? Ni gatiki. Ubwo ni kateye wenda, kuko arizo zeze muri iyi minsi. Gusa si ubwoko bw'ibiti, urabona nawe yuko ari umuntu gusa urambaza ibyo. Nawe wabirangije, uvuze ko ari kateye, ibi ntabwo bizashoboka. Ngayivure naribinyitahane, ko ari iyanjye se n'iyawe? Ubundi se hari ikindi kibazo asanganywe? Nta kindi usibye icyo yazanye, kereka natinda hano hakavuka ikindi, gusa nta kindi afite. Cyangwa shani karande z'iwanyu? Ibyo se birakureba? Okay, nta kibazo, igipimo ndagifite, reka musuzume. Oya rwose, mfasha muganga. Reka musuzume rwose. Musuzume kabisa. Reka musuzume, ngaho ugira uri gutya sha. Nta wundi biriya wambwiraga byo kuvuga ngo Oya, nawe mfite urugendo ariko. Erega nibyo, ariko leta iba yarabizeye ikababwira ngo mujye mutuvurira abaturage. Ibyo ndabyumva, ariko umenye ko tudahembwa. Kandi urabona yuko wowe uri n'umusirimu rwose ukeye. Gusa njye ibi nabyiviramo, reka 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 reka, ahubwo njye bazamfanya. Ndabona byatunganye, reka njye kureba igisubizo. Oya rwose, reba ibisubizo. Waba umukize sha, waba umukize. Umwana wanjye rwose agiye kumfana. Ye ye ye, ni ubwa mbere mbibonye mu buzima bwanjye. Utangajwe n'iki mu bisubizo ubonye? Wese birakureba.